bitwaye, turabategereje. Sawa, ubwo turabona muhageze. Ni karibu, murisanga. Karibu chérie, karibu. Miga, Migambi se, Migambi yagiye hera? Kamanze murebe. Miga, Migambi. Oui mabuja, ariko se wajya ugabanya uzi ko nsigaye mfite TikTok? Miga, ibyo kubyihoreye, ngura ngo utume akantu hano ku muhanda. Ubundi se nari ndi gukora iki ko byose mbona bisoje mu gitondo? Banabikurikiranye ahubwo kazi unyitumire, wenda wabona harimo n'indazi. Ariko se mabuja, uzi ko mfite amakuru wazibaza kuri TikTok maze kandi maze amezi 6? Yesu, nanga ni ubugabo bwawe. Ngaho numagende rwose, ubundi ugiye kuntuma iki ko mba nagiye kare? Unkuraho ubugambo, ubanze wumve ibyo kugutuma. Mabuja, nkamwe umuntu azabakora ageze ryari? Ngaho numagende. Genda unzanire. Iki? Genda unzanire. Ese buriya ndamugura agakira? Supati ariko bitobe niba ari n'umushyitsi. Ariko wajya unkuraho ubugoryi. Ubugoryi se? Ntabwo ari wowe ntozi ibyo ngutuma, wabyumvise? Amafaranga ni n'ayawe, ngaho Genda numve. unzanire Primus. 1000 sibahe? Genda uzane. Ariko mwana yanjye, akira nanjye. Cyabi. Mbese ibyo birakureba? Ariko ndanikopesha. Genda, ndayohereza kuri telefone. Ufite ikihe kibazo? Uzayamuha nta Mwana kibazo. yanjye, ufite ubu butike, ugenda uzana ibintu ngutumye, ibintu byihorere. Ese ubundi untumye iki ko ndanabyibagiwe? Niyo mbona nzanakirukana. Genda. You think say they wise? Wakoraho umukozi nkanjye zireba ibirahuri mba nabi. Kumvugisha si ikindi, ni iki? Ngaho uzaba ikiragi. Oh. Mwabuza mwamwe narabakoreye kuva kera, ariko sinzi, reka mbanze niyanurire. Ngaho gira vuba nyine, gira vuba ubanze. Ariko cyamabura gifite amaboko, kiba kizunguza, kizuzunguza, kizunguza nyasha. Mbega ibuno, mbega ibuno, mbega ibuno, kirizunguza iburyo, kirigarura ibumoso. Reka mbanze nanurisha, njye kwanura. Aro chérie. Ko nari mageze suri? Yagusange mu rugo? Nta kibazo. Jya kurya umwana sha. Kajya kuzana sha ikimitsima cya mabuja, turanagize kuko turakinywa uretse niho kirakubana. What? Cyane gitambura imboga mu menyo. Tata we. Tambura aricyusha. Cyane nacyemeza uyu munsi. Hagiye kureba. Satani ntabwo ari gusa. Kubona ingegeri y'ibyutsi ikomanga, tugiye kwinywera akabyeri na mabuja. Kuzajya nzana utuntu turacuwa. Ase bro, ntiwajyana ubundi? Ahubwo se ubundi wowe urajyayo? Aho njye se harakureba? Ngiye kureba chérie. Ugiye kureba nde? Chérie. Chérie wawe wamurenze nguri. Ase wambwe uranjyanira tiyeni. Wetekanye se, si warenze hano hari umukobwa uhari aratwite, kereka niba uje kureba. Hano hari nzi kwa chérie wanjye. Chérie wande? Chérie wanjye. Hano se haba umukobwa? Ni njye boss rero. Bose usa nkaho. Aka gasenge se rero. Yewe. Nta mu boss usa nkande? Nta boss usa nkaho. Nta mu boss usa nkande? Nawe. Eh? Nawe. Ikibazo wa muhungu, genda hariya, dore wumva ari no kuguhamagara, ari no kuguhamagara. Njye ntabwo natiye. Ubundi se You think bakunda say they wise? Hano hari njye, ninjye mugabo, ninjye papa, ninjye tonto. Ibyo se si ibintu bisanzwe? Ntaho wajya. Igihungu bite byanjye? Ntabwo uvuga mu rugo nawe. Asa igihungu wowe ugurika watse nk'inzu. Kadogohe. Kandi se wumva nabi. Umva nabi se gute? Ntabwo ndi kadogo, njye nitwa Migambi wanjye, geraho. Ariko shana mabuja ni igishwi, ege ukuntu yambaye. Meze gute? Yaho bariyeri ukinde. Ni neza se. Hari ikigoryi bita ngo ni kadogo cyanze ko ninjira no kuri kuba. Ngwino aho ngaho basi wakibura gusa. Kimbeshya ngo ni ikibosi cyangwa iki. Waramwawe gusa urigishwa, ntabwo ahubwo aho ugiye nahuze. Njye nitwa Migambi kandi uvuze ngo ni kadogo. Uri kadogo. Ndetse se, reka. Ariko mabuja, ni gute? Reba ukuntu wambaye, wavuye ku Gikongoro, ndarahira. Ariko urabona. Ni ku Gikongoro do, reba. Icyo biti cyangwa. Cyangwa utefite. None ureba iki cyawe. Twagira ngo intangana abatayeri bahagera mwana. Umupfuye wa. Wabibona he? Waramwawe. Gerayo. Araje akureba wizo ni karibu. Nari. Kundi uwo muntu wamubangamiye ni bwoko kira se umuntu amubuza kwinjira aba. Ese ubu ni cya Migambi cyabigeze ako se Miga mwana yanjye niko chéri? Yego, agikobwa araje se. Ariko se mfite ikibazo. Ujya urajya hari. Guma aho ngaho. Miga, ni wowe uba warazengereje abantu. Wese wa wundi wamushyize w'umupolisi. Ibyo se birakureba? Ugira se benshi gute? Ibaza ngo ibyo birakureba. Mbese ubundi ufite ikihe kibazo? Njye reka nkubwire, gukura hano kuko Gute ubundi? mva inyuma kwanza twigende chéri. She what? Mabuja aribwa nabi se. Ubundi buriya ufite ikihe kibazo ngo umusore tubana mu nzu, kuki atajya ambwira bazi nze murare ndara nk'ingaragu nihese? Kiriya gitipe kigenge ndakaso nta kintu ari bukoze mu kanwa, kereka niba ritari njye mukozi wawe. Ubu akambere barakarashe, nta kundi. Sha, nanjye ni uko. Numvaga nari rwose umunsi utari bwire na naza kukureba nyine. Erega nawe urugendo ugahera. Ntabwo ari cyane Urugendo rwose. ugafata ibihe binini, ariko Wihangana. nta kundi, oya, ariko byose nawe ujye unyarukira ugatekereza ko Ndaza mbikora nyine nk'uko ubishaka. Ni ukuri mba nagukumbuye, wakaje ukaza kare umutima utarahungabana, ariko wowe ntabwo ibyo uba ubyumva. Nanjye bimbaho, ariko shu bagiye kunyakira. Buriya bari mu biti ko n'inkoko zigira gutya zikaza aho abantu bari, zikaza kuhatorera, zikumva ibyo bavuga. Nanjye kamenya ibyanyu kabisa. Ese buriya bari mu biti hiri mu mwanya, nanjye ndaje kabisa. I don't want peace. Aha yewe, numvaga igitima kiremereye, tuzaga tuzongera kubona. Imbwa ya nyina iranyishe, ndakazwa kavate nicare hariya kamwe. Wambwa, ndagutegera hano. She what? Se chéri, kuri kureba hanze cyane bitewe ko warangaye? Wandangaranye, ni ukuri kw'Imana. Gasheri, nawe waba wangotesheje ku buryo ibintu byose mbyibagirwa koko, nta n'ikintu naguhaye. Migambi, Migambi. Rimwe karame, kabiri karame, gatatu karame, kane ye. Sha, mutatuma ntomboka kuko ndumva navuga nabi. Ngwino hano. Ese shu kutigeze umbwira ko woroye ipusi? Ipusi nkubitiye Gusa hano hano? kandi nacyo nkubitiye. Bimbabwire. Rwose hano nta pusi tworoye. Byaba ari iki? Aho naho. Kane, mabura mwiza, mabura naje. Ako migareba nk'ahantu bawicaye ngo ugende unzanire ka kantu nagutumye. Mba nahakorobye. Wahakorobye se bihurira he? Genda unzanire cya yantu nagutumye, twakire umushyitsi. Nta kibazo, yamaye inka noneho umunyagacu noneho narigenje. Yeyeyeye, kiriya gihugu cyanzengereje, ibyo bantumye ntabyo nazanye, ariko nanjye kanze nyimpeze. Ntabwo umushyitsi yaza ngo yabaye na data, ntabwo umushyitsi yaza ngo ubure ukuntu mwakira. Kanze mwereke sha agenge azageza rero akore ku bibuno bya mabuza. Man! Inge nawe. Jesus is Lord. Ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukaza iwanyu. Urusenda ruruma, Ibi ngibi. Rurarunywa n'umunyu sha. Kandi ngiye kugenda mvuge mabuja mwiza n'umusheri wawe wirengagije wawe n'umugore se, ngiye kugenda nyine mu cyuri mbanza mushyira icyo kunywa. Icyo cyo kunywa cyatinze. Humura, buriya Migambi ari kubyita haraye. Aho sha baje kubahwa nabisengeye ushyire umutima mu gitereko. Igikozi cyawe nyizere. Nyizera, nta kibazo, niwe babizaniye. Muryoherwe. You be mumu. Mugire appétit. None se umva. Yewe, cya gikozi cyawe mukibore ni urusenda. Wiki. Ni urusenda. None se ntiwasomese? Kandi ni ikigo kiraza. Ubundi bushera araharira ako, reka muhamagare numve ko ahari ntajya ashaka kwisurira icyana cyanjye. Rero chéri, nari namutumye ka Mützig ngo twinywere, ntabwo nzi, ariko nyine tu ngiye gushaka uburyo ki navugana nawe. Ntari nta kibazo. Eee, allô chéri. Ese chéri, bimeze gute? Ah, dore ubu ngubu rero nari ngeze iwanyu, nari nje kugusura. Chéri, sinakubujije kunsura utanteguje. None se ubundi uri hehe? Ndi ku irembo ruguru y'iwanyu. Ah shashe, nawe ubwo nawe ndakoze, ubwo ni rwa rwenya rwawe. Nawe ubu ugiye kumbwira ati kandi ubu ngo nsubire si ubu, ni gute nasubire ko nageze ku irembo iwacu na ku irembo rwabo na chéri? Aya, ndaje wana wenje kugusura, ndaje ahubwo we nsanga ahubwo we wateguye ka Mützig twinywere. Sawa. Sha kanze sha, nanjye gusura icyana maze igihe namusura koko, nanjye reka nze musure. Okay. Gabata hari umuntu ukomanze. Dore imwe, ebyiri, eshatu. Ah, ya nshuti yanjye zifite boga. Ni fresh ubwo boga. Kutama, karibu se. Karibu cyane, nayikwimye iwawe. Sha ese umwana kuheru waherukaga hano kera, ariko kubona se basunzaniye Akazi akazi. kari kenshi. Akazi k'abapolisi nako. Asiwe Nawe n'ubizi we, nzagutamo wibye. Uzana uzi n'uko umubona asigaye ameze, afite imyaka zizungutse ko nuno kwa kundi wowe wamureba ugahita yifata, none uzagenda wifata kundi kandi nk'agahuza. Ibigabo bijya bizaza. Ibigabo. Wimbwira. Gahunda y'ibigabo. Nabijya. Y'ibigabo. Nibutse, karibu mu nzu, karibu. Wisiga we hanze gukina. Oya, turajyana, uragiye wenyine, iruka. Ariko sha mu Ruhengeri. Chéri nyine. Dore byo chéri. Mbese urumva urinde muri kumwe? Nyine uyu nguyu mubyara we yabaga kumwe na papa. Ese uranyihakanye? Wese uri iki ki? Uri chéri wanjye. Nyine muri iki ki? Uri chéri wanjye. Ahubwo si wowe uri. Chéri, mbwira, uranendera? Oya. Uranendera? Ntabwo. Ntabwo uri chéri wanjye. Uri chéri wanjye. Oya. Chéri wanjye. Uranendera? Ntabwo uri chéri wanjye, ntabwo. Migambi, Migambi. Oya chéri, ntabwo ntabwo, oya, ntabwo. Oya, mbanza usubise. Ntabwo nabikora, ntabwo nabikora. Mbese uri iki cyawe none? Ni. Ese kuki wari kumwita sheri? Ese wanjye. Kemura n'urubanza. Kemura n'urubanza. Uno nguyu ni iki cyure? Uno nguyu ni iki cyure? Oya nsubize. Munsubize. Uranendeka. Oya, ntabwo nagutendeka. Oya mbwira uranendeka. Oya, ntabwo nagutendeka. Iki se Yarangije kare. Ese uno nguyu ni iki cyure uno nguyu? Uno nguyu bapfana iki? Simbizi ariko uyu nguyu aza yafashe kuno bashiri wanjye ari nshaka kwigira boss. Sheri wanjye yo gwe. Sheri banza. Umva uba Oya, ariko wowe bite? Ni sheri wawe. Oya, ntabwo ari sheri data. Nabikubwiye. Barakubeshya. Nuko Ubwo mvuye mu kazi. Oya. Ubwo mvuye mu kazi siko nje nasanga umukunzi. Amahame Uransabye iki? Uzanira amazi.